Bakise Happy, ni akaririmbo gashya ka Diamond Platnumz gasohotse mu minsi mikeya cyane. I'm so happy. Ati ndishimye cyane. I'm so happy. Ati ndishimye cyane. So happy today. Ati ndishimye cyane uyu munsi. I'm so happy. Ati ndishimye cyane. So happy. Ati ndishimye cyane. Ati ndishimye cyane. Today. Ati ndishimye cyane uyu munsi. Where's Belle? Mbere wirihe? Iyo ni inzoga. Bring me Don Julio. Ati muzane Don Julio, nayo ni inzoga. Casamigo. Ati muzane Gasamigo. Ati nini apana into. After party. Ati uyu munsi tuva mu kirori kimwe tujya mu kindi. Kula, kunywa na kudansi. Ati gahunda ni ukujya tukanywa tukanabyina. 20 million cash. Send it to my Ati gahunda mufata miliyoni 20 muzihereze umu ex wanjye. Mwambesha move on. Yes. Ati mubwire ko iby'urukundo nabivuyemo. Punguze kuntaji. Ajya areka kujya yirirwa anyandikira. After party. Ati uyu munsi turava mu kirori kimwe tujya mu kindi. Simu zenu sizitaki. Ati nta message zanyu nshaka. I'm so happy. I'm so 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 so. Ati kuko uyu munsi ndishimye cyane. I'm so happy. Ati ndishimye cyane. Ndishimye cyane. I'm so happy. Ndishimye cyane. So happy today. Ati ndishimye cyane uyu munsi. I used to have this one name, Rock. Ati kera bajyaga banyita ayo mazina. Ati ndi umukene, ndi umutindi. I used to have this one name, dating who. Ati kera bahoze banyita ayo mazina ngo ndi umuhehesi mubi cyane. Now I've got many names. Ati ariko ubu ngubu nsigaye mfite amazina none harenze. I've got even the fame, they call me boss. Ati nkaba mfite n'abafana benshi cyane, ndi icyamamare. Ati banyita boss. Big baller. Ati mukire. Call me Dangote, Femi Ati banyita Dangote. Dollar. Money, money. Ati banyita akadorari cyangwa se gafaranga. Ati amafaranga mpumuraho. Femi dollar. Ati rwose amafaranga arayafite, wowe korera ibintu binshimisha ubundi nkwereke icyo nkwikorera ngukubite umufungo. Mr. Wire. Uwohereza amafaranga. Mr. Transaction. Ati amafaranga ndayagura nkanayagurisha. Well. Mr. Cash. Ati ni Mr. Cash. Ladies Attraction. Ati Mr. Attractive, ukurura abagore. Yani party. Ati uyu munsi ni ikirori, tuva mu kirori kimwe tujya mu kindi. Ati nta message zanyu nshaka. Ati koko ndishimye, ndishimye cyane, ndishimye cyane. Ati ndishimye cyane uyu munsi, nishimye. Akaririmbo ka Diamond Platnumz bakise Happy, ndishimye. Nimba wagakunze, kora subscribe, usharinge inshuti zawe, nandike na comment, tujye tubana mu tundi tugomba dukurikira. Ako ukeneye andika muri comment, nako tukagutemo neza cyane. Ciao, hasta la vista.